O manipulate. Yaje mwiriwe, naribonye hakinguye. Mwiriwe, kirirwa ubashye, kirirwa ubahagera ku gasozi. Mwene mwanjye mwe, urumva kwirirwa mugenda aho kugira ngo muragenda muri ntuza, muri godoro. Njyewe murabona ni godoro bashyitse mu muhanda, ku buryo mwakirwa mugenda munkandagira, mujebetse amaguru n'amaboko, mumeze mutya ingegera gusa. Ngo umwana wanjye hariya wa gahungu, ngo niwe ngo watsinze, azatsinda, yongere atsinde, batsindagira amapyi mu mutwe. We na nyoko mudusuzugurira mu mudugudu ruguru iriya, dusanze no mu rugo ushatse kuzana akaveyuko. Buretse ndaje kwereka. Ubundi umva wakagore, nuko ngo warwaje n'ubundi nzagaruka ni. Oya, ugende sha, oya, ndagaruka ariko. Fu, nawe uri uwa nyoko. Ariko ingegera rwose ntabwo zizi yuko ziba zaravangiwe mu mutwe. Njyewe ngo umwana wanjye ngo ntabwo ngo yatsinda. Ubu se ko yabaye uwa mbere mu gihugu, arajya hehe? Arajya hera? Hi? Ngo bariya ngo kwa Gaju yakize ngo cyahava, ngo ntabwo ngo abana be ngo batsinda, gatsindagirwa mu muvura w'amabyi, akubitwa n'inkuba. Ese ko yatsinze murajya hehe? Ntibamutangaje mu gihugu hose ko ari we wabaye uwa mbere? Hey! Akifata ngo migozi, ngo migozi, ngo ntabwo ngo yatsinda. Adatsinda se erega akanyuzaho butegeka bukenyeye icuri, kanyuraho kagenda kikubitagura, ngo umwana wo mu bakene ngo ntabwo ngo yabonaga amanota ngo nk'ay'abandi. Ko yayabonye se murabigenza gute? Umva, wishinga imishinga y'undi yawe igashirira. Nimureba nabi muzashirira no mu bwonko. Ariko akomeze yige, ntarangije icyiciro cya mbere cya toronkome. Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Toronkome nayirangije, ariko mwebwe uriya wanyu uri mu mwaka wa gatandatu areba nabi na diporome azayibura. Urumva migozi wanjye aze abanyureho mwese, abakandagira ku mutwe, nashaka azabakandagira no ku gatsi. Ngo umwana w'umukene ngo ntabwo ngo yakiga. Ariko si umukene, umva, mukene ni mu mutwe. Nimwe mwakennye, mwebwe mufite mu mitwe imeze nkaho yaje mw'ibijogojera n'ibivumburi byose. Noneho migozi induru yayihaye mu mwaka kagore ari kutukana ikanze noneho. Ugize ngo iki? Hako nawe agira umunwa. Uzi ko ashobora kuba ari mama wenda ndamuzi, ntabwo ari cyo. Kaza ninjire numva ibyo ari kumuvugaho. Wowe nanjye ngende mbibwire mama, mbateranye koko. Nababwira iki? Bose ni abagore, bagere bahana umunwa. N'ubundi hariya kwa Mukamana ku kabari baratukanye, ba Daforoza baratukanye, na hariya ku kagari bajye gutukanira, niyo babafunga ntacyo bimbwiye. N'ubundi ndihigira mama nta kintu amariye. Aho akaze mutatira amakuru, yarahita ngurira akaduruduru waraye. Yemwe, siko badakingura. Ukifata ugasanga burangendera ku buzima nk'aho bugenda mu mihanda ya kaburimbo nabwo itarakorwa neza. Hi? Ariko buriya niba ari ikintu cya mbere mu buzima kiryana, ni ukubona umwana wibyariye ugatwita amezi 9 akakurushya, ukajya kubona ukabona ingegera iramufataho igihe ishaka no kumutega iminsi. Mwana wanjye sinamubyaye barya neza. Barangije bakavuga ngo akurikirana ngo n'abakobwa batanu. Ese buriya ma iyo baza kuba nk'Imana bakaba aribo batanga, he, buriya migozi bari bumumpera ngo ngo byaye umuhungu, ngo umuhungu aragenda. Kumubyara byarabanje bibarya mu mutwe, kumubyara birabanza biragenda birabaseregeta, none n'intsinzi ye, ku mwana wanjye atsinze abonye amanota meza, murajya he ku ijuru ritabaye? Sore, ndaguma inyuma y'igipangu, simbona hadakinze. O manipulate. Yaje mwiriwe, naribonye hakinguye. Mwiriwe, kirirwa ubashye, kirirwa ubahagera ku gasozi. Mwene mwanjye mwe, urumva kwirirwa mugenda aho kugira ngo muragenda muri ntuza, muri godoro. Njyewe murabona ni godoro bashyitse mu muhanda, ku buryo mwakirwa mugenda munkandagira, mujebetse amaguru n'amaboko, mumeze mutya ingegera gusa. Ngo umwana wanjye hariya wa gahungu, ngo niwe ngo watsinze, azatsinda, yongere atsinde, batsindagira amapyi mu mutwe. Ariko uwo mugore uracuranga. Ugize ngo Abagore ko mwagowe, kabone mwicarwa n'amagorwa. Ibi bigambo byose wari utu uri kuvuga ngo umwana wawe ngo yaratsinze, ngo bakajya bavuga ngo ntabwo azatsinda ibiki, babikubwiye ngo ubisubiremo wabisubiramo. Ahubwo njyewe nyibwirira mubwire ibyo nari gukora, ubundi ibyo by'amagambo yawe n'amatiku y'abagore ubivemo pe. Uravuze ngo ngiye ngo ngira amatiku, muzabyemera niba. Nagafashe nkagacurika, nkagacuranga, nkagacurangura, nkagacurika no muri fasi. Ni kwa gahugu kumenyerara, ko mbona wamenya kumenyera umuntu. Ugize ngo iki? Ngo abagore, umugore nako akagore ni ka nyoko. Ngo mama, ngo ni akagore kagora. Mama benga ati gaje ndakwiyamye. Nimba ari akagore, wowe ari akagore, ngo nanjye icyo nigi ngo nuko urara urugo rwawe rero, ngo ntabwo umuntu yagwishyirwa hehe. Ukurikije mama ra, njya mbwira turushanwe, tujya mu magi, zamuka muri gatandatu, zamuke muri karindwi, turiya muntu uri burushe undi sha nta mudugudu nashakaze n'akakara kariya akagore ke niba kagera kawunga ngarahombe kajya kumwimisha. Buretse nibashaka bose baze, ngenda gutuka, ndagutukuza gashu zabaye n'inkweto z'umutuku, ndagutakariza nkukubite usange ka kagabo kawe kawukanye kamwe kaba mu gisirikare. Tunarura uruzengo rwawe ngo ejo bundi si bamufashe gakobwa k'abandi yagateye inda. Buretse sha ubona uko ngufitanye communication n'abayobozi, niyo mpamvu batagafunze. Hey, ari amashuri yize n'ubundi azamupfira ubusa. Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Mu mutwe afite n'akagore nkayo ngo ni nyina, kirwa kamutamaza ahantu hose, kavuga ngo yaratsize. Ubundi se wamubereye umunyamakuru amahero? Ngo nateye inda, gaterwa amabyi, gaterwa amacumu, gapfana amashyira ku mutima wanjye cucu. Ukavuga ngo nateye inda umukobwa, nateye inda n'uwa syo n'uwa nyoko. Ase ubundi nayo imutereye hewe na kanyoko mwari muhari? Ubwo rero mugatesha n'akantu. Ugize ngo? Ati muzapfa muri abakene, nubwo bwenge wiratana uzagupfana ubusa. Hajya inkoko iri iwawe ngo ishonda igikara. Ugize ngo iki? Mbwira ibyo ushaka, ati nanjye ndagusubiza. Dore ko mwamenyere iyo ugusure n'umusure yakwita ikiburanyo usure, n'ushaka untera igi ndaguhitwaho di nta ufite erewe. We na nyoko mudusuzugurira mu mudugudu ruguru iriya, mudusanze no mu rugo ushatse kuzana akaveyuko. Buretse ndaje ndakwereka. Umva, umva akagore we, nuko umuhungu warwaje n'ubundi nzagaruka di ugende sha, oya, nzagaruka ariko. Nawe uri uwa nyoko, ariko ndagatubye, ntabwo nari nzi ko ndi bukabashe. Uretse sha jya gusatura akagore wewe, n'ubwo arashobora ngo ni imigozi nakazirika amahane tera nyina. Uretse sha iki ariko? Ikibo kwa Roza, wumvise iki? Ku muntu uri kugenda wayagaye mu muhanda wigize nka Kayitesi, cyagenze gute? Buretse sha bariya bakarore barambabaje. Buriya nuko agaho kagiye guhura n'umunyuki, azabyara ihene, mbyare mucoma, abyara inkoko, mbyare agaca, mbyare ingurube, mbyare umuharisha. Buretse ntabwo bazampanaho. Buriya nuko batabizi, baba babone nicecekeye ngo nuko nabasaze mu rugo rwabo, bazi ngo ndabiceceka, nagira bitangaza ndabahisi karitsiye yose igomba kubamenya. Ariko n'umunwa wajya barakaroze, nta soni gafite. Ariko ntabwo njye kamenya, ahubwo uri no kubona akazi igihe kanikomereza izindi gahunda. Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Ahubwo se ko mbona ari wowe ufite umunwa kurusha uriya mugore undi? Yo kagura mama binga nka daforose sha. Ariko buriya mbabaje. None agire uruzingo ngo ni imigozi runene rungura mu gipana, asoje kuvuga buriya baba bandiye ahantu. Buriya iyo umuntu namutanye, iyo namusoje kumubwira, buriya birarya we, njye nafite ikibyimba ku mugongo. Toka we kumanina. Cyangwa nawe. Reka nkubwize ukuri, nawe nagura ishyashya. Urumva abadayimoni ufite muri iyi minsi nibo bakongoza kujya mu ngo z'abandi ujya gutukana. Ese ubundi iyo bakwesurirayo sha? Ugize ngo iki? Babona uba wigize nka kadunyuri. Umva di kadunyuri n'inyoko na cya cyane cyanyu cyakwigiye utangaza abazimu, imodoka y'abazimu yanjye yuzuye none nzafatira umunsi wanyu mbashishure koko. Uyu munsi nimuke amapeti, umunsi ntabwo ari uwanyu. Sawa, iruhuko ridashira. Iruhuko ridashira se ndapfuye. Aho hantu bumbangamiye. Ngaho da, ubaye iki se kandi wowe? Ngo Rwabega ngo ni nyina wa Rwabugiri. Reka reka, nyina numvishe nyina wa Rwabugiri ngo yitwa Nyirangazari. Ugize ngo iki? Rata ahubwo twiviremo. Kare kose se. Ndebere izi nyina zimbwa zimana, ndokotse umwaka w'umwana na nyina, none muhe n'ubundi mwaka w'indererezi zirirwa zibunga mu mudugudu. Mwabwe mwundi muri kunshaka iki muzi umuhanda wose mwitambitse abantu koko? Mwamaye amahoro ko nayo banesheje atari makeya koko? Mwamaye amahoro, mwajya ngo mbasature mutanzamurira kamere. Nyamureka umudayimoni nabaye mumubitse muri ambulance. Dusunike udusubira wagasega we, uyu muhanda ni uwa nyoko. Pfu, n'ubundi agakobwa kamwe mu bahungu 100 kaba kajoginye.